yitwa Bizumuremyi Strato ndetse na Niyonsenga Jacqueline, aho baba hariya mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru. Hanyuma gira ngo niba wabonye kuri iyo screen yawe, kuri ubu ngubu uhise utekereza ibintu ngiye kuza kuba nakugeza. Kuri ubu ngubu ngiye kukubwira ese amakuru twashakishije kuri ubu ngubu bimeze gute, ese nukwehe kuri kwa video twabonye cyangwa se video mwabonye yagiye icikana ku mbuga nkoranyambaga nyinshi zigeze zitandukanye, aho uyu mugabo Strato yabyinaga mu buryo budasanzwe. Ari benshi bavuze batese ni filime ibintu byabereye mu Rwanda, kuko ni ibintu bidasanzwe abantu babonye. Kuri ubu ngubu ngiye kukubwira ngo ese nukuhe kuri mu by'ukuri kwihisha inyuma y'iyi video mwabonye uyu mugabo abyina mu buryo budasanzwe. Umugeni aho yavuze ati rwose ati njye burana rumiwe, ati rwose kubona ibintu byageze, ati rwose narumiwe. Hanyuma niyo nkuru ngiye kukugeza nkubwire ngo ese nukuhe kuri. Nukwe kuri kuri video mwabonye yacikikanye ku mbuga nkoranyambaga, aho benshi bagiye bakoresha iyi video ahantu henshi hagiye hatandukanye, rimwe na rimwe bakavuga ngo dore iyo warongoye umukobwa warandirodi wawe ati cyangwa se iyo uzi ko ise w'umukobwa wenda n'iki wenda akomeye cyane, dore uko ibintu biba bimeze. Nyine urumva ko ari ibintu birenze cyane, ni video yakoreshejwe ahantu henshi cyane kugira ngo mwagiye mubibona ahantu henshi hagiye hatandukanye. Ariko kandi abantu bagiye gutungurwa babona uyu musore cyangwa se uyu mugabo yarabyinaga indirimbo yitwa Queen of Sheba ya Medi, ariwo abantu bavuze bati wasanga iyi video yarafatiwe mu Rwanda. Naho abantu bari bavuze bati wasanga iyi video datari yo mu Rwanda. Nibyo bintu ngiye kuza kuba nakugezaho. Uyu mugabo rero yitwa Bizumuremyi Strato na Niyonsenga Jacqueline, n'abageni batuye hariya muri kara karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Hanyuma ni abantu bakoze ubukwe bamaze igihe babana ndetse banafitanye abana bagera muri batatu, kuko bakoze ubukwe 2009 hanyuma basezerana mu murenge 2011. Hanyuma ni ibintu nyine byabaye igihe nta bushobozi ngo bari bafite. Ni umugabo usobanura akavuga ati ni kuba narasezeranye n'uyu umugore wanjye Jacqueline, nta bushobozi mfite bwo kuba nakora ubukwe kuri ubu ngubu, ibintu byageze igihe biremera, hanyuma twumvikana kuba twajya gusezerana mu rusengero nyine tugakora ubukwe, umukobwa wanjye cyangwa se umugore wanjye akaba yakwambara agatimba. Ni ibintu wumva ko ari ibintu byiza cyane ndetse byanashimishije abantu benshi cyane ubwo babonaga ibi bintu. Hanyuma rero mu minsi ishize nibwo ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amashusho y'aba bageni bakoze ubukwe, umugabo arimo abyina mu buryo budasanzwe, aho byashimishije abatari bake ndetse babisangiza abantu ku mbuga nkoranyambaga zabo. Hanyuma uyu mugabo Strato yavuze ko uburyo babyinnyemo byatewe n'uko nta ndirimbo bari bateguye ndetse nta n'uburyo bari bateguye bari bubyinemo. Hanyuma ni mu gihe bisanze ahantu bari bwiyakirire bagombaga kwinjira babyina, hanyuma ndetse nk'uko nabikubwiye nta ndirimbo bari bateguye, hanyuma bisanga bimeze gutyo nta ndirimbo bari bateguye, hanyuma uyu mugabo yisanga ari bwinjire muri ubu buryo. Ati nanjye abantu bambaza hari ukuntu mbura uko bisobanura, ati urabona twari twaraye mu muhuro twitegura ubukwe, ati twaraje tuvuye kwifotoza turaza tugeze hariya ubwo naho twari bwiyakirire, uko twakaraye ntabwo twigeze twitegura imbyino tukiva mu modoka, umwe araza ati papa Chris ubwo ni umwana we, ati ntabwo twigeze twitegura imbyino twinjiriraho, ati turinjira dute, umwe aravuga ngo buri muntu n'umukobwa we nawe na mama Chris binjire babyina uko bashaka cyangwa se uko babyumva. Aragira ati bivuze ko babiri babiri bari bafite imbyino yabo, ati twageze imbere mbona abasore batangiye kubyina ibyo bari bavuganye,
bya babiri babiri ati twari tumaze kureba aho tugomba kwicara naravuze ngo nanjye icyo ngomba gukora rekwa ubwo nanjye mbyine ibyanjye ni kuriya nibyiniye nikubita kuriya gusa ibyago byanjye haje umuntu arambwira ngo have have nta mugeni ubyina gutyo hanyuma ni mugiye umugore wewe yavuze ko yumiwe cyane kuko atatekerezaga ko papa Krish yabyina muri buriya buryo budasanzwe ndetse ashimangira ko nta kintu na kimwe uyu mugabo we yari yanyoye akavuga ati rwose n'ibyishimo uyu mugabo we yarafite urumva ko rero ni ibintu byatangaje abantu benshi cyane aho benshi bavugaga bati wasanga uyu mugabo yari yanyoye kuri kamanyinya wasanga wenda yari yasinze wasanga ari ibindi bintu byabimukoresheje wasanga ahantu atari mu Rwanda ariko uyu mugabo yagize gutya aza kuba yavuga ukuntu yinjiye ahantu hanyuma mu buryo batari bateguye imbyino bari bubyine nta ndirimbo yari hari hanyuma ubwo ba playingaga cyangwa se bakinaga iyi ndirimbo ya Medi hanyuma abumvikana kubyina buri muntu ukwe hanyuma uyu mugabo n'abantu benshi batashe ubu bukwe batashe bavuga bati rwose ibintu twabonye muri ubu bukwe ni ibintu bidasanzwe benshi batashe bavuga bati rwose ibintu twabonye rwose ni ibintu bitangaje cyane hanyuma ni na video nyine yagiye hanze abantu benshi batangiye kwihererekanya ku mbuga nkoranyambaga aho uyu mugabo nyine yabyinaga mu buryo budasanzwe nk'uko twatangiye mbikubwira urumva ko rero ari ibintu navuga ko mwari mukwiriye kumenya benshi mwabonye aya mashusho hanyuma ndakekana n'amafoto y'ubukwe mwayabonye ukuntu ibintu byagenze ubona ko ari ubukwe bwari buteguye buri kimwe amashampanye bakoresheje wabonaga ko bashizeho utuntu tw'udufoto nyine twabo urumva ko n'ubukwe navuga ko bwari bwiza cyane n'ubukwe bwishimiwe n'abantu benshi bagiye batandukanye babonye ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ubundi baza kwishima cyane ubwo uyu mugabo n'ubundi yasobanuraga ukuntu ibintu byagenze aravuga ati ni gute umuntu aba ari kuri kontwari cyangwa se mu kabari ugasanga wenda afashwe n'ibyishimo arabyinnye ari mu kabari ariko wagira mu bukwe bwawe ugasanga warakaye akavuga ati abantu ntabwo bari bakwiye kuba wenda bavuga bati ngo batangare cyane bavuge bati uyu mugabo ahubwo bari bakwiye kwishima cyane kuko nyine mu bukwe bwawe ugomba kuba wagira ibyishimo bikomeye cyane kubera ko aba ari ibintu bidasanzwe nyuma ndabakunda cyane niba utarakanze subscribe kandi subscribe like share ndetse na comment kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru wa ujye uba mu wa mbere bagende bazikurikira gatanu kuri gatanu. Hasta la vista, ya bless witeka, komeza barinde.